Uwo mujura ari hehe? Ari hariya ku gitoki. None se aracyahari cyangwa? Arahari. Mwamuziritse se, arahari, mwamufashe? Bahamagaye umuganga, umuganga aduha imiti nyine, none ariyo nyine ari hariya ku Imiti gitoki. muyitera mu murima? Kwacinira Yesu nuriya Yesu we, ko ndeba ko inzoka zimuriho nyinshi. Kwiba we, ntabwo nzongera kwiba. Umva se, niba ubundi bati mu Rwanda, umva se, mutarwana, mutarwana, mutarwana. Oya, oya. Yes, reka nizere ko umeze neza, dukurikirana umunsi ku munsi, wakoze subscribe, ndagushimira cyane. Nawe utarakora, ibi ni umwanya kugira ngo ikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye mu bice, mu gace mpamvu byashiwe na nkokora mu bice biba bigiye bitandukanye. Ndabimeramo muri dukurikirana umunsi ku wundi. Bo aho uri hose, nkwifurije kugubwa neza, ibyo uri gukora byose nkwifurije guhirwa, ndetse n'ingendo uri kugendamo zose nkwifurije kugira urugendo rwiza. Imana ikugende imbere n'inyuma kandi ubahe uronke mu byo urimo byose. Rero ndi kumwe, mba nageze ahantu hose hagiye hatandukanye mu biturage bigiye bitandukanye, mbashakira inkuru ziba zigiye zitandukanye. Ndi kumwe n'ababyeyi muri kureba kuri screen zacu. Rero ntabwo ndi butinde mu magambo menshi, turi ku zuba ry'igikatu nk'uko muri kureba rikaze cyane, ntabwo turi butinde aha ngaha. Papa, umeze neza? Ubu ntabwo umere neza, abajura batumereye nabi. Abajura bamere nabi? Rwose. Mama, muraho? Ese ko niba mumeze nk'abantu bahuye n'ibibazo bitandukanye cyangwa bamanjiriwe ko? Abajura bahora batwiba, baratuzengereje. Abajura bamere nabi? Abajura batumereye nabi cyane rwose. Byagenze bite rero? Abajura bahora batwiba, baratujujubije. None byagenze bite? Niyo mpamvu twabahamagaye nyine ngo muze muturebere uburyo Mufate abajura inkuru. batumereye nabi. Mufate Hari abo mwafashe se? inkuru. Hari uwo twafashe, twazanye umuganga, ubu yumiye ku gitoki. Oya se? Ye? Yumiye ku Mama. gitoki rwose. Ubuse uyu mwana izuba rye ntimwicara? Uramwica ko nta kundi nyine. Uwo mujura ari hehe? Ari hariya ku gitoki. None se aracyahari cyangwa? Arahari. Mwamuziritse se, arahari, mwamufashe? Bahamagaye umuganga, umuganga aduha imiti nyine, none ariyo nyine ari hariya ku Imiti gitoki. muyitera mu murima? Tweteye umurima, ubu iki kizamwizingiyeho n'inzoka. Oya, turashize. Noneho niba ari ibyo, muze tujye imbere, two gutinda mu bintu dusanga bimuvuyeho. Yesu we! Abajura None se bari basanzwe babiba se? Bahora batwiba. Umujura kuko arahari? Arahari, ari ku gitoki. Eh? Ari ku gitoki. Ese ibintu byari bisanzwe biba ngaha? Hano baratuzengereje, inka, umva, inkoko, ibintu byose. Ubu nagurisha inkange kugira ngo mbone umuntu Ujya mu bapfumu. uzamfatira. Yesu we, gupfumuza? Nagurisha inka yanjye. Waramwemerera kujya gupfumuza? Nari namwangiye, ariko nyine birangira agiyeyo. Okay, ngaho tugende muhanyereke kwacinira Yesu nuriya Yesu we, ko ndeba ko inzoka zimuriho nyinshi. Yesu we, Yesu we, Mana we, yewe, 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 yewe! None se izi nzoka ntabwo ntege? Kwiba we, ntabwo nzongera kwiba. Umva se, niba ubundi bati mu Rwanda, umva se, mutarwana, mutarwana, mutarwana. Oya, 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 babwire, mumuretse, mumuretse, reka uyu ni papa wawe? Uyu ni papa wacu. Yesu, uramuzi? Turamuzi, ni igisambo, igisambo. Tujya ku ishuri bakora kizi, ugasanga inkoko y'abacuranzi cyane. Inde? Niyo kwa Simanda muzi rero yatuzengereje. Mwese mwamuzi ko yiba? Twatubizi, ntabwo twatubizi, ariko twahamagaye umuganga kugira ngo abafashe. None se Ntabwo byagenze bite? nagurisha inka kugira ngo uwo byange ukabure igisambo. Yarabyangaga? Nari nabyanze, none byo. Yesu, oya, mujya kubita, mukubita, ntabwo kumufata, kumufatira nyine. Bamwemeretse niba umukura uyu muganga aragira hano ryari? Arahagera mu kanya rwose, bamuhamagaye kuri telefone. Bamuhamagaye kuri telefone. Niba uri yarabaye iminota 5 twamugezeho. Okay, reka none se reka mbabwire kuba mubonye ibi bintu niki mwabivugaho? Ariko mu Rwanda muve mu nzira. Dogita wabonye muraho neza. Nanjye nagisanga wageze mu wewe. Njye naje kwifatira inkuru. Ntabwo urumva yarapfuye gusa. Wa mutowe warakoze rwose. Wa mutowe warakoze dore. Usanga utamuzi rero ko ari umuntu ari umuntu arava. Uwo kwa Simone. Mumureke rero none se wajya gufasha iki? Wajya gufasha iki? Mukureho. Mukureho kubera iki se kandi ari umujura? Papa ntabwo byashoboka. Oya mumureke abana bawe nabo n'abanyamahane. Yabimaze. Ishuri byaranze amasomo byaranze. Yazireke zibanze zimwumvishe n'ikindi gihe atazajya yirirwa yiba abantu. Nabo tugeze saa 2. Yarana? Yari hano. N'ubu aracyari. Maze kugira ngo mubone ko yageze mwabonye gute none? Twari tugiye guhinga tubona ari ku gitoki. Muhita muhamagara muganga. Tuhamagara muganga wa Yari yarababwiye ko muzamufata muzafata. Ese mugabo mwebwe bisanga byagenze bite mudahari? Ukuvuga ngo uno mubyeyi yangeze ambwira ko bamuyogoje. Yego. Yangezeho ambwira ko bamuyogoje. None rero iki gisambo mubwira yuko umuntu we ngomba kuzamufata kandi kumufatira ku bitoki. Nese ko kuki bamuteje inzoka bakamuteza na ziriya? Nta kindi cyagomba gutuma nyine bamubona agomba guhabwa kino gihano. Ubu si ubugome? Nta bugome burimo. None se ntiyibye uzabana yayogoje. Niko ese ubwo mwese arabajya yayogoje. Yanyogoje wagurisha ikimasa. Bagurisha ikimasa kugira ngo uri umugore yari yabyanze kugigurisha agira ngo nayanywere. None se.